身子，千万两个九万两个九万几子呢？回去了再。哎，我见不着回去了，我见不着马路。不是谋杀，他们控制你。他们控制的是。我不是他们控制你，我是控制你控制我，那么大把的控制。还有，都可以提别去，如果我父母问出来，说那他要不要那个，我都可以，都可以提，如果你去，都可以提那么，马上给你们那个。看。Uratwite! Uratwite! Mama, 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 mama,
Nu e ce n-am corelat să citesc, am scris nici ce.
so kumumenyera ko imiti yashize kumenyera ko izo mbuto zihari yaziriye yaririye kugihe nta kintu kidasanzwe utaje kugira ngo nukukubuza ko mama waya kuba hafi aho nge mbonumva kubana n'umukecuru atari ngombwa hari n'ukuntu wakomeza ugashaka umuntu umwitaho hari iyo ngiye akaharwarira nge nakabakecuru rwose bose naho nzongera kuza kugusura ariko ubundi mama muto ubundi ugira mama wawe Mundo gira mama wawe. Aya, mama muguze ndi muto nakomeze. Impamvu rero ariko so kugushinyagurira. Impamvu rero wumva yuko utabana na mama wawe. Nuko utaza gaciye ku mubyeyi. Ngane se kurize. Nabirenze. Shaye hangane basi niba nkukomerekeje. Sibyo. Oya nta kibazo nazaro kunyomereza. Buri arongera n'ubwo. Kuba nafite mama n'umugongo cyose. Unyine tuzihere. Nakugira inama nyine. Ese nta wundi muntu afite ko witaho? Shona wundi. Ese ko nta wundi mwana uba mu rugo? Hano haza ko? Nawe. Zundi mama warashaje cyane. Sha arashaje. Ubuse we yaba nanjye ko ngana. Wenda atari nanjye wa mbere. Se nta bafata sha ntabwo amufatiye ngo mbere. Sha ifatiye nzayikwira. Sha wundi. Zai pe ca telefon nu te jumătate o masă de. Mă vorbeam de asta nu vine. Care te? Da cu ei nu înțeleg cum am avut. Să mă gândesc cu fete șoate. Și arabiz. Nu este nici adevărat cu a fugă n-a gătări hondi. A cu anii ne. Abia ați la putea să iei un băc cu fete șoate. Și bine am ușit mieș. Nu, nu ne-am gândit un gomfit cu mama. Mama ușit ea de uite cu mama cu Tony. Dar mă gândi, na nu cum mă fata în șoate, cum mă fata, cum mă vadi, mă wangi. Inga au nevoie mă cu wangi. Bira mușimisha, arafu am una azi, nimeni nu vrea să mă gândesc cu tuza za tu cabar. Aram gati, un mus din ahajez, uzaza nu om mama baze musuhoz. Mă rog, nu e că mama wow. Uite, nu e azi ambele, mama. Nu cum nu e mama wow, era în hânsul. Ok, hânge mucium baze de telefon. Taza na ndebe kabisa. Sasa mafuta yako chepu. Kwamba na mwana yake ishe kule. Oh, sasa abukeri sasa msa kumalewa sasa. Ya kumweka. Eka eka. Mora sasa. Nifa sha mfite mama mwiza. Bese ntago wabyumva. Wow. Bona tari mwiza. Mama mwiza cyane. Nese gukomeza kurira. Nanjye nishimiye ko azaza kambera mu. Eh, umfase. Ahubwo. Ase mama tubye nibyo biba kukuriza. Cyafite ikintu kintu cyo kukuriza. Sibyo. Kubera wenda kandi ndubifate nabi. Ubifate ko nakunda ababyeyi. Ai testure ishuti nawe. Turi ishuti. Hari ikintu wafisha. Arakino wanyuma arakino nakubwira ngo nkorere ntugikore nta na kimwe nanjye nuko bambabare mama akaguma mu cyaro ntabwo nzumva nkwisanzuye mu gihe uzaba uri kumwe na mama wanjye na mama mbabare nagume kandi nkubwira ngo mama azakubera mama wawe ndabona twabitangiye byoroshye ariko ndabona bigenda bifata indi ntera naho mutafite ikihe kibazo ni kubera ndamusaba byenge twite ese mama wawe amushakiye undi mugabo wawe ushakiye umukozi kubera iki se sugeze kumbwira ko abuze mukuru wawe wabuze ntari mukuru wawe afite mu rugo mwamushatse akajya mu rugo Ubu kwamba buri umukecuru ntaze hano. Koko ntabwo nakubwiye ko naje guhiga mukuru wanjye nkamubura. Ese undi koko waramushatse byanya byo kayita? Waramushatse? Umva nkubwire. Nari mfite amafaranga na business iriya nkora nari kwishinga mu cyaro nkakorerayo negereye na mama. Ariko ikintu cyatumye nzi Kigali. Nuko nzi ko ariho abantu bose bava mu ntara. Abazi Kigali. Naravuze nti wenda nzakomeza nshakishe ngiye gutya mubone. Nicyo kintu cyanzanye Kigali. Ese undi mukuru wawe umubonye wamwibuka
kuba sinzakubaza nzagende mbaririza ngufashe tumushaka sange mama wawe uramwibuka kibazo rero ngiye mfite mukuru wanjye yagende mutoya niyo ntekereje gukurura isura ye numva itaza gusa ikintu nibuka yari afite ikibibi hano gucyana mu bitugu kandi kinini ngenda ndaba abakobwa bambaye amasengeri ngenda nambaye abantu bambaye hejuru busa ariko ngo ndeko nabone icyo kibibi narakibuze n'ukuri rahisura sinayimenye ariko ikindi nibuka na amazina ye amazina yazi amazina ndayazi igitwande ngo tugende ahantu hose basitumane ipapuro ku mirenge ku kagari agenda asange mama we ariko mama we ntazi nka tumushakire igitwande yitwaga Ndibirende garatsi Papanyo banza ari umugome. Kubera iki? Si uwo kukira mwese gutyo. Kukira mwese Ndibirende. Iwanyu hari ibihe bibazo byatumye mwita gutyo. Agomba kubwira impamvu ry'inyange yigeze ambwira. Karatsiye. Ndibirende ahubwo naryo ryongerewe. Ubwo barangije kwita amazina meza Kayitesi. Kuki wamwise Ndibirende se? Ibyo turi umbonye ngo wamwibukira mubonye namwibukira kuki bafite ahangaha ariko isura yo itangaza niko tuzaryandika sibyo itangazo wenda nitujya kuryandika tuzashyiraho amazina y'ababyeyi bacu dushyireho amazina ye dushyireho n'icyo ngicyo cyo kiriza afite ese koko kayite mbabarira kubaza kugira ngo tubashe kubona umuntu biransaba kukubaza ibibazo byinshi nibura Sombe ko mama wari wamwirukanye. Mama wawe. Uje umva mufuka mwese navuka ngo wamwirukanye bura. Shamba mara mushaka. Namushaka kuko ni nawe wambwiye ngo ashaka kuba ari I Kigali. Ndumva rero umuntu w'umubyeyi ugerageza no gushakisha ayo makuru akayamenya no kubye byose amushaka. Itegwe ko muhoye ubuhe usobanura. Mama wawe umva. Azamuhagarara imbere bakavuga n'umwana ari tumubona. Shaho rero nawe waba ugiye kundenganya. Ubwo nyine mama niwe uzi ubusobanuro azamuha. Kayita uzi ikiri kundeza ntabwo nshaka kubona mama wawe. Njye ntabwo byatwicira umubano rwose. Mama we ntabwo mu cyaro tumushakira uwo ndirire ndewe bagumane. Ese umwiteguye ko umwana w'umukobwa nimumubona? Ese nimubwirwa n'iki ko ariho? Ubwo mwibwira ko azababarira mama wawe mama wawe yakwigumiye mu cyaro bakubitaniye Kigali ko byaba ikibazo urumva atari ikibazo ariko mama muto ngiye ntabwo nzi ikintu mbese ubundi ko numva byagushishikaje cyane byaguteye emosiyo nyinshi ufite ikihe kibazo ahubwo ari wowe gusa ikibazo mfite iyi nkuru si ubwa mbere tuyiganiriye kubera icyo uyu munsi mbona byagushishikaje byaguteye ikibazo mbona wabyinjiyemo cyane niba ari ukumfasha kumushaka mfasha ariko nanjye utansonga kuko ibibazo urimo kumbaza nanjye nta busobanuro nabibonera Uwo muntu turitira ngo se ubundi ryo amazina yanjye urayazi ntabwo ari njye ariko mwese nawe witwa Ndibirende wahoze useka ngo data yita nabi uwo muntu duhuje amazina yombi uzangire ku mubyeyi wabashije kwita umwana we gutyo nk'uko uwanjye yanyise Uzabwira umubyeyi ngo umubyeyi gito. Uzabwira umubyeyi ngo ndi mwana. Uzabwira ngo wamugore inshuti yanjye. Ngo nawe afite amazina nk'ayo umwana wawe. Uti kandi akwijeje kuzagufasha gushaka umwana wawe. Gusa ngo ni umubyeyi gito. Uzamubwira ngo kandi umwana ntabwo yiteguye kukubabarira. Ukahita ndeba ku rutugu.
Reba hano. Ete babibona. Ndirirende.